Mwaramutse neza. Yesu ashimwe, Yesu ahabwe icyubahiro. Aduhaye ubundi buntu, aduhaye undi munsi. Umwami asingizwe, Umwami ashyirwe hejuru. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Yuda, igice cya mbere, umurongo wa 20 turagera ku wa 21. Haravuga ngo: "Ariko mwebweho bakundwa, mwiyubake ku byo kwizera byera cyane, musengere mu Mwuka Wera, mwikomereze mu rukundo rw'Imana, mutegereze imbabazi z'Umwami wacu Yesu Kirisito zisohoza ku bugingo buhoraho. Amen." Ndasubiramo: "Ariko mwebweho bakundwa, mwiyubake ku byo kwizera byera cyane, musengere mu Mwuka Wera, mwikomereze mu rukundo rw'Imana, mutegereze imbabazi z'Umwami wacu Yesu Kirisito zisohoza ku bugingo buhoraho. Amen." Ngiyi mwaramutse y'uyu munsi. Ni iri jambo tugiye guhagararamo tugasenga, iri jambo tugiye kwizereramo ku munsi wacu. Hareruya! Ubundi tugasenga, tukajya mu mirimo yacu, ariko kandi twagize icyo tubwira Imana. Rero hano muri Yuda, igice cya mbere, kuri uyu murongo wa 20 kugera kuri 21, baravuze ngo: "Ariko mwebweho bakundwa." Ndakwibutsa ko Imana igukunda, Imana iragukunda cyane, uri umukundwa w'Imana. Imana iragukunda cyane kugeza ubwo yatanze umwana wayo w'ikinege. Twitwa abakundwa b'Imana. Iki gitondo twongere dushimire Imana urukundo idukunda, ko uru rukundo rwatumye duhindurirwa izina, uru rukundo rwatumye twitwa abakundwa b'Imana, twitwa abana b'Imana, twitwa abababariwe, twitwa ba mugisha, twari ibivume twitwa abakiranutsi. Uwiteka duha irindi zina, Data duha irindi zina. Hareruya! Kubw'uko uru rukundo rwatugezeho biciye muri Yesu Kirisito, turababarirwa. Ngo mwiyubake mu byo kwizera. Ndagira ngo twiyubake mu byo kwizera, tugarukane kwizera, twongere twizere, twizere Imana ishobora byose. Witinye, ongera wizere Imana, gira ihumure. Twiyubake mu byo kwizera byera cyane, twongere twiyubake mu byo kwizera, mu ijambo ry'Imana, mu byo kwizera byera cyane, mu kwizera Yesu, mu kwizera imbaraga z'Umwuka Wera n'imirimo y'Umwuka Wera, mu kwizera Imana yaduhaye Umukiza Yesu, yaduhaye Umwuka wayo. Ngo musengere mu Mwuka Wera. Ndacyabivuga, dusengere mu Mwuka Wera. Umwuka Wera ni umufasha, aradufasha. Tumusengere, ngo musengere mu Mwuka Wera. Iki ni igihe cyo gusengera mu Mwuka, iki ni igihe cyo gusengesha Umwuka, iki ni igihe cyo gusengana n'Umwuka Wera, iki ni igihe cyo kwitoza kugendana n'Umwuka w'Imana. Ngo mwikomeze mu rukundo rw'Imana. Nta handi twakwikomereza. Ku bantu twakwikomeza bigapfa. Yewe, ahantu hose hashoboka twarabibonye, korona yahinduye, yazanye akantu ko kwerekana ikindi kinyuranyo. Hari aho twakikomereza ntibikunde, ariko mu rukundo rw'Imana aho tuharamiramo. Mu rukundo rw'Imana biracyashoboka, mu rukundo rw'Imana birakunda, mu rukundo rw'Imana tuhaboneyemo imbabazi, mu rukundo rw'Imana tuhaboneyemo kurama. Ngo twikomereze mu rukundo rw'Imana. Ndagira ngo iki gitondo twikomereze aho ngaho, aha mu rukundo rw'Imana, twongere tuhikomereze. Hareruya! Twongere tuhicare, twumve twifuje kuba mu rukundo rw'Imana, twumve tugarukanye urukundo Imana idukunda, twongere turwibuke, twongere turusengeshe urukundo rw'Imana, twemere kurwicaramo. Ngo mutegereze imbabazi z'Umwami wacu Yesu Kirisito zisohoza ku bugingo buhoraho. Imana ni Imana y'imbabazi nyinshi. Ngo mutegereze imbabazi z'Umwami Imana zisohoza ku bugingo buhoraho. Izi mbabazi z'Imana zijyana n'ubuntu, kuko nta kiguzi. Izi mpuhwe Imana itugirira ikatubabarira, uru rukundo Imana itugirira ikatubabarira, iyi neza Imana itugirira ikatubabarira, ikatugarukaho, ikatwumva, ikumva gusenga kwacu, ikumva kuniha kwacu, ikumva gutaka kwacu. Igihe icyo ari cyo cyose ihora yiteguye kubera imbabazi zayo. Erega no kukubyuka ni imbabazi zayo, erega kuba tugihagaze ni imbabazi zayo, kuba tukibasha kuvuga ni imbabazi z'Imana. Umwami ashimwe, Umwami ahimbazwe. Byose tubikesha imbabazi z'Imana, byose tubifite kubw'imbabazi z'Imana. Aya magara mazima ni imbabazi z'Imana. Uku kongera tukabaho, tukaba bazima, tukabaho mu mwuka ndetse no mu mubiri. Hari igihe usanga umuntu yarapfuye mu mwuka, umubiri ari we ugenda gusa, cyangwa ugasanga umuntu yarapfuye nyine, byose byarapfuye, ari mu mwuka, ari no mu mubiri. Imana idutabare. Ariko kubw'imbabazi z'Imana zisohoza ku bugingo buhoraho, tuzitegereze, tuzagerayo amahoro. Twihangane, tuzagerayo. Turindire, tuzagerayo. Twihane, tuzagerayo. Dushake Imana n'umutima wacu wose, tuzagerayo. Twizeye mu byo kwizera byera cyane, dusengesha umwuka, nta kabuza Umwami tuzamubona, nta kabuza Umwami tuzabana nawe ubuziraherezo. Ndagira ngo uyu munsi usenge, muri iki gitondo usenge. We mukundwa w'Imana, senga, bwira Imana ngo: "Mana, uyu munsi, Imana, ndashaka kongera kwiyubaka mu byo kwizera." Ubwira Imana ngo: "Mana, ongera unyubake." Ubwire Umwuka Wera ngo: "Ongera unyubake mu kwizera. Hari aho ntakizera, hari aho nari ngabanutse mu kwizera, hari aho nari mbuze ibyiringiro mu kwizera, hari aho nari ntaye mu kwizera. Ariko Mana, ndakwinginze, nyubaka." Bwira Imana ngo: "Nyubaka, nyubaka." Reka yubake kwizera kwacu, yongere yubake ibyiringiro byacu, yongere isane muri twe ahantu kwizera kwacu n'ibyiringiro byacu byagiye bisenyukira. Hareruya! Twizerere mu ijambo ry'Imana ngo mu byo kwizera byera cyane, twizerere mu gushaka kumenya Imana, twizerere mu mirimo yayo, mu ijambo ryayo cyane cyane. Abantu dukunde gusoma ijambo ry'Imana, turihagararemo, turigenderemo, dukore icyo rivuga. Bwira Imana ngo: "Mana, ongera unsukeho aya mavuta yo gusoma ijambo ryawe, ongera unsukeho aya mavuta yo kugushaka, Mana." Hareruya! Yo kukwikomeza. Undi Mwuka Wera, ongera unyigishe gusenga, ongera umfate amaboko, ongera unsobanurire uko nsenga. Inshuti n'Umwuka Wera, umubwira ngo: "Nsobanurire uko nsenga, iyi situation ndayisengera gute? Ongera uvugane nanjye." Bwira Umwuka Wera ngo havuze ngo musengere mu Mwuka Wera. Ni Mwuka Wera, ndashaka gusengana nawe. Niba uvuga mu ndimi, usenge mu ndimi. Niba uhagaze, ongera uhaguruke, hagarara neza, ongera uhagarare weme. Niba wari ucogoye, ongera kanguka. Niba wari usinziriye, wongere wihuze n'Umwuka Wera mu bishuti, umubwire kugira ngo musengane, kugira ngo muhagararane mu gihe nk'iki. Kuko kugenda mu Mwuka Wera nta kintu, mu mwuka nta kintu, pardon, biragatsindwe n'Imana muri iki gihe, kuko hariho byinshi biri kuyobya abagenzi, hariho byinshi biri kurindagiza abagenzi, hariho urucantege rwinshi. Ariko hamwe n'Umwuka Wera azatubashisha gutsinda, azadushoboza gutegereza imbabazi z'Imana, z'Umwami zisoza ku bugingo buhoraho. Mwikomereze mu rukundo rw'Imana. Ubwira Imana ngo: "Mana, uyu munsi ndifuza kwikomereza mu rukundo rwawe." Wiseseke mu rukundo rw'Imana, wihishe mu rukundo rw'Imana, ufate ibyawe byose ubibike mu rukundo rw'Imana. Aho ngaho uzahabonera imbabazi z'Imana zisohoza ku bugingo buhoraho. Reka dusenge. Ndagukunda, Mwami w'abami. Ijambo ryawe ni ukuri, ijambo ryawe ni ubuzima, ijambo ryawe riraturagira, ijambo ryawe riradukomeza, ijambo ryawe ni umuti. Turagushimiye uyu munsi, Imana uduhaye kubaho, uduhaye ubuzima, utwemereye, Mwami, kubyuka, utwemereye kugenda, utwemereye kuvuga, utwemereye guhinguka imbere y'ubuntu tugasenga. Shimwa. Turaje, Mwami, tugushimira kuko twebwe watwise abakundwa bawe. Mwami, uradukunda, natwe Mana turagukunda, ariko niwe wadukunze mbere. Uru rukundo turarushima, uru rukundo turarunezererewe. Ushimwe, wumva ko uyu munsi tugushimiye kubw'urukundo dukunda, ndetse rwatumye uduha izina. Ntituzabyibagirwa ko Yesu yadupfiriye, ntituzabyibagirwa ko Yesu ari muzima, ntituzabyibagirwa ko Yesu ariho, ari we tubikesha. Shimwa Imana, shimwa kubw'imbabazi watugiriye. Hareruya! Turi hano Papa, turi hano iki gitondo, turagira ngo uyu munsi, Mwami, wongere Papa, wongere utwubake, utwubake mu kwizera, utwubake mu kwizera ijambo ryawe, utwubake Mwami. Ibindi byari byarubatse mu mitima yacu bivemo, ahubwo wubake kwizera cyane, ku kwizera Mana. Ubaka, ubaka mu mwuka wacu kwizera, ubaka mu buzima bwacu kwizera, kwizera ibyanditswe byera, kwizera ijambo ryawe, kwizera, kukwizera Mwami, kukwizera, kwizera kwaguke, kwizera kwacu kubakike, twubake kuri wowe Yesu, urutare ruzima. Tukwizere, tukwiringire mu izina rya Yesu. Uyu munsi tuwufatanyije Mwami no kwizera, tuyagendera mu kwizera, dukorere mu kwizera, tube mu kwizera, dusengeshe Umwuka Wera. Mwami, uyu munsi turagusabye ngo amasengesho yacu akubere umubavu uguhumurira. Umwuka Wera udufashe gusenga. Turagira ngo wongere ugaruke udushoboze gusenga, utubashishe gusenga, wongere dushyire mu rundi rwego rwo gusenga, dukorane nawe mu izina rya Yesu, tuvugane nawe, tugendane nawe mu izina rya Yesu. Uvugane natwe, amatwi yacu ngaya turumva, kandi twumvire icyo ushaka, dukore icyo ushaka, twe kwiyobora. Hareruya! Twikomereje mu rukundo rwawe Mana. Uyu munsi turatuye ngo twikomereje mu rukundo rwawe, amaboko yacu tuyakomereje mu rukundo rwawe, amaguru yacu tuyakomereje mu rukundo rwawe, umubiri wacu tuwukomereje mu rukundo rwawe, igihimba cyacu, imitwe yacu Mwami, tuyikomereje mu rukundo rwawe, niho twikomereje Mwami. Umwuka wacu tuwukomereje mu rukundo rwawe, ibyacu byose tubikomereje mu rukundo rwawe. Aho ngaho aba ariho dukomerera, aho ngaho aba ariho tuba, aho ngaho aba ariho tubarizwa. Dusesetse imitwe yacu, ibyacu byose mu rukundo rwawe, birindirwemo, niho twihishe mu rukundo rwawe Mwami, kuko ngo ntawe uzahadukura, ntawe waza kuduteranya nawe, kubera ko twihishe mu rukundo rwawe, kubera ko twisesetse mu rukundo rwawe, kubera ko turyamye mu rukundo rwawe, kubera ko twitwikiriye urukundo rwawe. Uyu munsi urukundo rwawe rufatane na buri saha. Mwuka Wera, ugende wumva gusenga kwacu, ufatanye natwe kuniha iminiho mu izina rya Yesu. Mu rukundo rwawe Imana niho twikomereje buri saha yose y'uyu munsi, dusutsemo urukundo rwawe mu izina rya Yesu. Uyu munsi wose Mwami, imbabazi zawe dukomeze tuzitegereze, tugutegereze Mwami, tugutegereze kuko uri Imana ibonwa, tugutegereze kuko uri Imana itabeshya, tugutegereze kuko uri Imana igira neza. Tugutegereze Papa, izina ryawe ni ryiza, urakwiriye Mana. Aleluya! Mu mbaraga zawe Yesu, dufata amaboko ngaya Mwami, dufata amaboko yacu Mana, yakomeze mu rukundo rwawe. Fata amaso yacu uyu munsi, bikomeze. Fata ibirenge byacu Mwami, bikomeze. Fata ibitekerezo byacu Mwami, bikomeze. Fata ibyacu Mwami, abana bacu, ingo, ufate buri wese n'ibye Mwami. Dukomeze, dukomeze mu gihe nk'iki, dukomereze imitima Mwami, kuko iby'ubugingo ariho biva. Dukomeze Papa, muri uru rugendo rw'agakiza, dukomeze muri uru rugendo rw'ubuzima, dukomeze Mwami, dukomeze, dukomeze mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami, imbabazi zawe ziyomatane n'ibihe byacu, zomatane n'iminsi yacu yo kuba, zomatane n'umunsi uduhaye, zomatane na buri saha y'uyu munsi. Imbabazi zawe zomatane n'ibyacu byose, zomatane natwe Mwami, aho tugenda hose, aho tuzaba turi hose, mu bikorwa, mu mirimo yacu Mwami. Izina ryawe ryubahwe. Haleluya! Shimwa Mwami, urakoze Yesu, ndagushimiye. Amamara Mwami w'abantu, turagushimiye kubwira ijambo. Oh haleluya! Turagushimiye umugisha uduhaye, turagushimiye ubuntu bw'umunsi, ubuntu bwo kubaho, turagushimiye imbabazi zawe ko zidashira kuri twe Mwami, ahubwo abazitegereje abo ngabo zizabasohoreza ku bugingo buhoraho. Turagushimiye ko amazina yacu yazi, turagushimye Mwami muri byose. Ganza, amen, amen. Umunsi mwiza, mwari kumwe na Mama Ebenezer. Wibuke gukora subscribe na share, ugira bukanguye basenge, kugira buhamagaye. Inyoni ntiziturushe guhimbaza Imana, kandi twebwe turi ibyaremwe, byaremwe mu ishusho y'Imana, mu buntu bw'Imana, mu rukundo rw'Imana. Imana iturutisha ibindi biremwa byose. Tukanguke, duhimbaze Imana. Shalom.